Ibyo. Mwiriwe. Mwiriwe. Chéri araje. Kugiye. Uko wa musaza we. Chéri yaje. Chéri yanjye. Chéri yaje. Mwiriwe neza. Hano mwiriwe mute? Mwiriwe neza. Muzehe, uraho? Kumubona intebe wese tugiye kuganira. Ye. Nzanira n'utuzi aho ngaho di. Komera. Muzehe, umeze ute? Si chéri, ku kazi uba wiriwe? Umusaza yari arimo ambwira ngo uburyo bari babayeho. Akazi kagenze neza. Akazi kagenze neza rwose, nta kibazo. Komera. Iminsi myinshi rero mu kazi. Umusaza wazanye aha ngaha. Yewe, ntangire gusigariye amahoro, ntacyo nonekaye. Nakubuye ifumbire, nayitunze, nayijyanye pfira mu bwubati. Yego yego, nakuzaniye n'ibisheke, dore dore, wihekenyere kuko. Umusaza ni umunyarwenya. None se Ni chéri? umunyarwenya, usiko baniriwe ntabwo. Chéri. Oui. Ibikaju ni bya bindi byo mu kabande ko naheruka kujyayo nabyo byareze? Twajyanye iyo ndahamwereka kararara agenda. Hajya ubwo ya mpeta yawe ndayiguha ryari? Ariko ntacyo, ndayiguha mu kanwa. Nene netaye harandi. Bino bikaju nta nubwo nari nzi ko byakuze gutya rwose, ko kubera gutunga ibintu byinshi Maze simba. kwera. Maze kwera. Cyose bose, iyo uvuye mu kazi uma 30, 30, 50, none ubwo 500,000 bizarangira ryari ngo nahe? By'iki? Hmm? 500 by'iki? Aho iryo zina n'ukuntu rimeze birumvikana rwose, ntabwo wowe witwa iryo zina rwose ngo ube uri aho ngaho utarawatwara inda, ntabwo byashoboka. Ariko warayiniye. Agakobwa k'inshinzi gusa gapfa guhagarika abantu kabonye, nta n'isoni kagira. Ese ubundi ko mbona cyo kazi uko ubu mbuze n'abo mpagarika, ubundi nkawe uri umuntu? Ariko njye barabizi, kano gashati uranagakura Ubwo se Dubayi. ishati igura angahe ku buryo? Iyi ngiyi amadolari 400. Nuko nyine mu rugo banyirukanye, nawe ubundi wowe iyo Ariko se shati ubundi wajya bakwirukana iki? warayitoragura. Banyirukana iki? Ibyo se birakureba wowe? Mbwira. Kuva ushaka ko ngufasha rero, urambwa n'ikintu bakwirukanye. Cyangwa mbwira, ibyo ntabwo bikureba. Mbwira cyangwa utumuke umve imbere, kuko ibibazo nifitiye ni byinshi. Hanyuma se ubwo ningushyira mu rugo ngasanga ibyo wazize iwanyu nibyo uze mu rugo, ndabyifata mu rugo? Oya, ntabwo tugende, nimba rwose waba umfashije. Rero mu rugo, oya, banza umbwire ikintu wazize kugira iwanyu bakwirukane. Tugende nyine, ndakikubwirira iwanyu. Mbwira kano kanya tugende, iwacu niho ntabwo ari kure. Ah, kinabireke, ngatumuka mva imbere. Mwagashaka kunuka. Kamaze nese ubwo uri kumfasha? Ubwo se umuntu yaza akugana ukaza umuzanaho amagambo nk'ay'abagombozi? Ariko abakobwa baraguye nakasheza katunaye, ubwo uzira ukuntu ufite ubwiza bungana iki? Ubwiza se nibwo turi kureba? Ararararara. Komera musaza, ariko muze ararara rwose, ubu narumiwe pe. Bose bana bako muri gutongana, muri gupfita? Ndeka, dore iyi ncege ngo ishaka aho kuba. Wize. Eh. Ntukubaze ntongo, naringize ngo ni umukobwa w'inshuti yawe wenda. Yakada. Bimwe byacu bya kera wasangaga umuntu ari kugira uko yigenza. Muzerata, nyumva. Ntabwo ari. Ndakumva. Mu rugo banyirukanye. Mu rugo wanyu ni he? Nyara mama yitwa Kirisensi. Kwa Kirimensi ya hepfo hariya. Maze niwe wa mukobwa wa Kirimensi ya? Njyewe. Se muraziranye? Nyine turaziranye, turaziranye rwose. Nyine muzehe, ndi kumubwira ngo ndangire aho kuba, ariko ari kunzanaho ibintu by'amagambo. None se Kirimensi ya mwapfuye iki? Nzi ko Muze bamubwize uriya ukuri. mukecuru yitonda kuva umugabo wiwe Imana yamuhamagara agatabaruka. Dore. Nzi ko yifasha akibungabunga, ko nzi ko ari umunyamahoro. Mwapfuye iki mwana? Reka reka, ni udufaranga n'ibiceri 500 bwo kuyogoshesha. Wari wibeshye. Umva. Kwibeshya birashoboka. Ntabwo ari amafaranga menshi, ni ibiceri 500 byonyine, ntabwo ari ibihumbi, dore ko wamenyereye. Umvaga yarabuze ibihumbi. Agenda atusubira ubona amahuti. Hano haravuga ngo hahirwa umuntu wese wubaha Uhoraho. Ntashobora ko uyu muntu arasenga. No musaza arasenga. Barasenga. Nkanjye byaranunguye rwose. Ngo mwabana b'inzoka mwe, mwebwe muratinyuka mukanga kumva ijambo ryanjye, mwe muzasha. Ariko mwana. Uzi, hari uwanze kuryumva hano? Ah? Wirirwanye na madamu Nyine. Wamwigishije yanga kumva. Ni mama yanze kumva. Nanze kumva. Ako tinya ko yambwiye. Kwigishije Oya, kandi tinya ko yambwiye madamu wawe. Twicaye hano nyine dusoje akazi ka saa sita twangiye. Oya, tinya kumva. Ntunguwe no gusanga afite Umva. biriya twese. Tinya ko madamu wawe yamaye ibiryo binaniye aja kumena. Ngo bukerere nyine ngo bwari. Se chéri, hari umuntu kubijyana we umuntu ujya undi yasigaje kandi nta muntu ujya ibyo nimugoroba asigaje. Hanyuma se bébé ari he? Ko mbona adatamba hano? Araryamye. Aryamye. Ubwo kambe ngiye rero njyewe kajye kuzana udukina shize hariya ndaje. Eh, sawa, bugiye muzehe, bugiye. Eh, uze kureba. Urebe mu kabande kubonaho n'igitoki uba ukizi. Eh, ubwo kanyure hano rero. Eh. Biteze. Chéri, neza kabisa. Hano mwiriwe neza? Twiriwe neza. Umusaza waza akaba yanzikije ingufu zahiye, none namubuza gukora ibintu, ndajya kubona umuntu amara atunda ifumbire kandi nta muhungu twari. Iyo nkuru nziza se? Uribuka rya piganwa wambwira ko ubushize? Eh, uzi ikintu cyanshimishije? Byagenze bite? Mbwira ko watsinze. Sinzi ukuntu ninjiye mu ma documents, ndebye mbona bari ku rutonde rw'abatsinze, nsanga izina ryawe riri ku mwanya wa mbere. Wow! Urumva atari byiza? Mva byiza. Noneho. Noneho tugiye kujya tugenda twese, uriya musaza rero azashobora. Ahubwo si chéri, njye numva iriya modoka twayihindura. Iyi modoka ntabwo ari ikibazo, ahubwo ubwo Iriya modoka ndayihaze, ndayihaze inyuma ya nyamezi ibintu 3 birenze. Ndayihaze. Mbese ubundi chéri, uriya musaza ntabwo afite umuryango? Umusaza, uriya musaza ntabwo afite umuryango, sibyo? Ntabwo afite umuryango, ariyo ngiyo mu cyaro. Ambwiye ubuzima bwe uko ameze, numva mugiriye ubuntu kuko wabonye n'uburyo. Mbese kamwereke rero ko urumva nanjye mu minsi mike ndaba ntangiye akazi, twamushakira undi mukozi akajya amufasha ibintu byo kuba ngo wazanye umukozi ngo uriya musaza ari hano ngo wajya. Umukobwa uramutse umuhaye icumbi, Imana yabigira ruswa kabisa. Ko ntari muzize ngeso mbi nk'umwana wa mwapfuye. Umwana n'umubyeyi ntabwo babura icyo bapfa. Ariko muzura nta rwose waza ubona batara agatenda bakaba bakwirukanye. Ese undi warayineye wambwa? Ata mwana. Ariko noneho Inama dore Ubuze- muri gucyocyorana, dore murangana n'abana n'abuzukuru banjye. Kihuruje Ubuze amagambo. uyu mwana ntabwo namugiraho ifundi igira ibivuzo kuko arangana na wa mwuzukuru wanjye. Ahubwo wenda ikintu napfa kugira na mwana wanjye, ntabwo nizera yuko nkurikije urugo rw'iwanyu ni urugo rukomeye rutandukanye n'urugo rwanjye, ntabwo nahamya ko imibereho wari usanzwe ubaho nayikubonera. Ikintu ndibutse arakanura ku biki ni kukuzanira. Ah, tebuka, tebuka, tebuka. Umusaza nsanze ari mu mikino n'umugore wanjye, nta mahoro koko. Umusaza ariko naza muruta muri toilette yanjye, nta mikino. Utinduka ntabwo ari uko bamenyera. Reka menye ko ari nizere ko ari amahoro da. Aha. Aza nkaba wenda uri kumwe n'uriya mwuzukuru wanjye nk'iminsi nk'ibiri, nkazashaka uko nagenda nkajya kureba mama wawe, nkamubaza ikintu mwapfuye, nkamugusabira imbabazi. Ubwo ari umubyeyi nawe yakubita inkoni izamba akakumva. Naho ubundi byo ibindi bintu byo gufata umwana wa rubanda ngo yangare, iso ndamuzi, so nabanye na sogokuru wawe, so yambyirukiye mu maso, ewe iso abana na nyoko, dore nararebaga nangana uko ngana uku nguku, baruhe bana gutwikamo inda mwana wanjye. Muzera, turakoze. Ubundi ni wowe nari nabuze, ubundi urekane n'iyo mbago. Neza muze baramutenda bwa kabiri. Zanisha ibikaze biriya, turebe ko mvuye no kubiza. Neza muze, iyi ni ibyawe. Ahubwo reka nkwereke. Saza by'iki gihe. Dore. Se muze, ko uri gusahura inzu y'abandi, niyo yabamagariye? Inzu y'abandi yandi? Urugo ni nuko urwawe. ari iwanjye. Yewe. Saza. Aciye. Mwana muze, ibintu uri gukora ni ibi? My God. Ariko se ibindi nabigurishije, ibihe bisigaye mu Muze, tuve mu magambo menshi, ndabona n'ubundi ushaka n'inzu hari iyo ifite amapine nawe urayira. Ahubwo se aka gapapa buriya si wazaza ushyiramo utwenda? Kano gapupa ushaka ngahe rero? Ni 800. Magana angahe? 800. 400 yose urabona bataragikoresheje. Aha ngaha ni 70, 200. Umubirikira no imvura dore no kumeze nta mvura ihari ngo nzareka wowe ushaka ko usigara. Ndashaka ya noti iriho umunara. Iriho umunara. Nataha noneho Yitwa ngo? Beneri. Yitwa nde? Beneri. Beneri ni banki y'igihugu, ntabwo ari iyo noti iriho umunara. Oya, tubivemo, njyewe mbitsaga muri banki kopireri. Banki kopireri. Nose urimo urambwira ngo ya noti iriho umunara, ibyo mwa musaza mba mubwira rwose, ibyo tubivemo. Bwira amafaranga nkuha bino bintu byawe byose mbijyane. N'ibishake. Nabyo nta kibazo. Aha. Reka nkwerekere rero. 40,000. Mirongo ingahe wa musaza? 40. Reka ibi ntabwo byagura 40,000, muze nabishyira hasi nkigende. Ahubwo niba utemeye amafaranga 5000 bino bintu byose umbwire mbe nigendera muze. Akosha uzi kunyura muri karitsiye wagwengeze uri muri ibi. Wagwengeze igare n'imodoka urimo urambwira ntabwo ari amafaranga yose angana gutya. Reba nk'ubu ngubu ushaka gusanga iri gare rifite shambure imbere nshyashya. Ahubwo mo imbere harimo n'amasahani. Amaki? Amasahani. Sigare zari mashasha y'umukara. Amasahani mashyashya. Nakubajije shamburiyeri mbwa niba ni nshyashya. Ibindi tubivemo ngiye nkwa. Mwine ibipirizo by'iri gare biracyari bishaje. Uyu musaza we. Ibiki? Ibipirizo. Ibipirizo urabona? Ngiye gukina umupira. Reka mwereke rero. Ngaho byanutu. Neza. Ngama 5. Angahe? 5. Oya muze n'iri gare ndaritwara. Uranantwaza ariko. Uranantwaza. Nta kibazo. Akira. N'iri gare ndaritwara na 5000. N'iri gare riri. Nta kibazo game. N'ubundi ndazakwimuka kandi nta kuntu nabigenza. Nta telefone ufite se muze? Nta telefone ufite? Ndaguha kuri mobile money. Ahubwo se hari telefone? Hari telefone nari mfite. Y'uyu mudamu wa hano. Mudamu wande? Ubwo ruzuza 10. Mudamu wande? Ariko ugashira kuri telefone ubwo ntacu ndayigurisha mu bara basudira. Bagira ibiki? Basudira. Ni umudamu wande ntabwo numvishe neza. Asya, ibyo ntabwo bikureba mu nyishura amafaranga kuri telefone. Okay, nareba kabikora. Niri gare ko ndarijyana. Oya ntacyo. Ndakuzuriza 5 niri gare ndijyana. Urashaka kubikuza. Ariko ugira ibiki? Ngame ntacyo yewe. Uze ntabwo abantu bajya mu ngiye nijye uri muri business niri gare ndarijyana mu 5000. Ntacyo shiraho. Sawa. Ngambwira neza mobile money. Riragiye. Muze wige wazawe gaci. Oya nimero ya mobile money amafaranga wagisaza. Ngushyiriremo. Yanjye so ni waza kuyigurisha mbwira ni yanjye. Nta kundi 0 7 8 18 7 2 2 2 4. Tuzana ndaguharuriye mwana wa mama. Oya muze ibintu buri gukora ariko. Cyangwa utungutu nugutwaza cyangwa umva rero muzehe uretse kubijyana. Shyize hasi. Ego ngaho. Umva twumvikane. Ibi bintu niba atari ibyawe hakagira ibintu bishobora kuba byarakorwa. Oya zana nta kibazo. Yavuka ikibazo muzehe. Anda. Fasha ngafasha tubihambireho. Asye kwigira ingegera fata gutya. Shyiraho neza wa rusaza we, shyiraho neza. Navuga ko ugashyiraho nako. Ibi bisheke se byo biragenda gute muzehe? Ariko intebe gisigaye uragaruka kuyifata. Aya rusaza we intebe ntabwo ari iki nicyo gifite agaciro. Akabari kanjye nta ntebe kanjye nagazo kwicaraho. None ndazibonye ngo nisige. Sikuru rusaza rusetse. Ngaho sigiye. Rusaza gishyigiye byigize amabandi. Oya genda. Nabona bukweta muzehe. Nabona bukweta nabwo bwarimo. Na oya ma. Muzehe bunzanire. Genda. Muzehe wabunzanire. Amaye nka data muzehe rabyanze nakubwira. Bebe rero wige neza. Nawe ndebera. None muzehe w'indasha. Tureba. Muzehe oya. None muzehe. Oza mbibabwira. None muzehe yashemo gute? Kwarega ntago wakiba ngugira amahoro. Inde wibye? Nikusha. Yewe. Bose kamaze kubwira ukuntu byagenze. Bose tonde. Shyira hasi. Bose tonde mubwire. Mbone hasi. Vuba vuba. Rero bose ngende nicare hasi. Umva. Nikura bose tonde. Tonde ngusobanurire. Nyine reka ngusobanurire. Ese kubita nk'uko ubita. Wa rusaza n'ubundi wanze ngo urugo n'urwawe. N'ibintu ngo urukubigurisha. Leta reka ngubwire. Reka ngubwire. Hasi. Umuntu uzibona. Hasi mwese hasi. Mugira vuba vuba. Hasi. Twagiye rwose. Vuba vuba. Buriya umuntu uziba nambaba. Bakubwire bose. Byagenze. Bakubwire muze nawe we. Ariko rero bose nyimenye kamwe. Nimero z'uru rusaza nyarwamamagaye ngo rufite bora hasa mu rugo igurisha. Ninaje kuri raporo. Arega ni amahoro mwagira. Amahoro y'icyo rusaza nagero. Ibisaza by'iki. Nagaro wabwiye ngo ufite bora zigurishwa hano. Ako kwiba mu kujya wibye muze. Je ntabwo nibye. Data boss mufatiya. Ikimenye mwe namuhaye amafaranga 5000. Mubwira yakwereka. Ibiki? Ndavuze ngo muzire mwese. Ndavuze ngo muzire. Ngakubwire je boss rwose ukuntu byagenze. Hasi. Turumvikana hasi. Meze boss. Hasi. Mucangemo ibiti we. Hasi. Muzire mwese. Tuzibe iki? Muzibe. None ubu igisambo Funga umunwa, funga umunwa. turakijyana. Funga umunwa. Ujyana he? Ujyana. Ako reka nkwereke. Nshaka kukubaza. Tubwire mudugudu Nshaka kukubaza. azakijyane. Nshaka kukubaza. Ninde wamuhaye uburenganzira bwo kungurishiriza ibintu byanjye bimunze mu rugo rwanjye? We mubaze rwose. Jewe ngarambe. Ninde? He, ahubwo mbaza uyu mujura yaturutse he, yinjiye hano gute, byasimbutse asimbuka igipangu ni mama. Mbona yafashe igare, mbona ararikatishije, nirutse mbona uramufashe umaze kumukatira, ubwo nibwo uhisuza. Ahubwo ndi kugira ngo mbaze, twakora ikihe kintu kugira ngo n'umuntu ubifite muzozike mu rugo umudugudu bicike? Uratinyuka ukambeshya wowe? Ni mama. Uratinyuka ukambeshya? Uyu musaza rwose ngiye. Sawa. Ni mama pe. Muzehe wivunika. Reka mbanze ndebe kuri kamera. Reka nzu.